Nyakubahwa ambasaderi, uyu munsi ku mugoroba mwakiriye intumwa cyangwa se abambasaderi b'ikipe ya Arsenal FC, ikipe imwe mu makipe akomeye cyane ku isi, amakipe akomeye ku mugabane w'Uburayi, mu gihugu cy'Ubwongereza. Kuba u Rwanda rwarahisemo kugirana ubufatanye n'iyi kipe, ntamwe mu bantu bikurikirana, umusaruro bimaze kugira ku Rwanda ungana ute? Umusaruro ni mwinshi cyane nk'uko twese tubizi. Ikintu cy'imipira, imikino ni ikintu kizana abantu hamwe, ni ikintu niyo mutumvikanaga ariko mukumvikana kuri uwo mupira, hari ukuntu bifungura ubwenge bwanyu n'imitima yanyu mukaba mwahuye. Ku buryo rero nyine Arsenal tumaze gusinyana nabo, hari n'ukuntu byafunguye inzugi zimwe z'ahantu henshi, ariko noneho bizana n'abandi bantu biyumvamo Arsenal ariko baniyumvamo n'igihugu cyacu. Ku buryo ibyo byose byagiye bidufasha, ibintu biboneka muri ibyo ngibyo nk'uko tubivuga. Ba mukerarugendo benshi baraje, n'igihe mbega twarimo tuca muri za covid bakomeje baza kubera iyo partnership dufitanye na Arsenal. So ni ikintu cyadufashije kandi nabo cyabafashije, nabo bibaha iyindi brand. Kuri mwebwe nka ambasade rero, kuba mwakiriye ibi bihangange abantu bagakojejeho mu mukino w'umupira w'amaguru, mwabyakiriye gute? Twebwe tubyakira neza cyane, natwe nk'uko twebwe twigira ku gihugu cyacu. Igihugu cyacu icyo cyavuze ni ukuvuga ngo tugomba gutekereza binini. Natwe rero tugomba gukomeza tureba uburyo bwo gutangira yuko igihugu cyacu kimenyekana muri iki gihugu. Ni ukuvuga twerekana nyine ibyo byacu byiza biri mu gihugu, hano tukaba ari nk'amaso muri iki gihugu. Ni ukuvuga nyine ko twabyerekanye nk'uko byari kubera i Rwanda, ariko noneho byaje hano tubasha kubyereka abandi natwe dushaka yuko bajya bamenya ibyo bibera mu gihugu. Ariko hano urumvise n'ibibazo byagiye biva no mu bandi, bumva nabo bafite gushaka no kuba bakorana nabo ba Arsenal. Kenshi ntabwo baba bazi ko ibihugu bishobora no gukorana n'abantu nk'abo. Nk'ibyo rero ni ibintu byiza cyane. Ibi niko teka dusigaye tubigira kugira ngo twerekane ibintu byacu igihugu birimo bikora, tubigire mu buryo butoya hano ariko n'abahano bigende babibona. Ambasaderi Mathilde Mukantabana, urakoze cyane ku mwanya waduhaye. Urakoze cyane.